Urabizi, none nkiri kuri mission byari ibibazo bikomeye cyane, ariko ikintu nagukoreye, akazi naragakoze neza. Maze kugakora, uzi ukuntu byagenze? Barambwiye ngo nzane abantu bose twakoranye, ariko nasanze ari njye umuntu mwiza kabisa wari urimo. Ariko ngo biriya bintu biba bigoranye. Biba bigoranye, ariko udafite mind skills nta kintu wakora. Bisaba nyine nyine ni nka bya bindi bavuga ngo ni ukumenera igihugu amaraso. Twebwe tugomba kumena amaraso, ariko nanone tukavuga ati twitangiye igihugu cyacu, natabarutse neza. Ni ukuri pe, umva bakoze nk'umuntu w'umugabo. Njyewe sha, akazi turagakora, tukagakora neza, nta kibazo. Ubu uzadusura ryari? Nzaza kugusura ejo bundi tu, mu minsi Duhuye ari mikeya. nko uranunguye, wari ugiye guca mu rugo ukagenda. No, sinari guhita nigendera Nta kabisa. no kuza ngo usuhuze mukuru wawe? Washamba ndushye, mfite ibintu byinshi cyane, amasharishari aba ari menshi, urabizi, imirimo dukora ntibitworoheye, imbaraga tuba twatakaje imbaraga nyinshi cyane. Ya, birumvikana, ntabwo twakurenganya. So None se hari mu kazi kanyu mwavuye ryari, ko nyize kubona amakuru abantu bamwe bava? Hashize igihe kinini ariko. Igihe kinini muvuye? Ubu se umaze igihe kingana iki mu rugo? So singira ngo ni nk'iminsi mikeya cyane, ni nk'iminsi nk'itatu gutyo. Vuba nabwo. Ahubwo nyine ahubwo se Oh my God! Reba kano kana gatoya kameze gutya we, ni ukuri Yesu we. kw'Imana. Gusa uyu mwana, mana yanjye! Yewe. Yabaye iki? Ko wagiye ukituye hasi se? Umwana ukuntu ari mwiza se shawe! Umwana, bite bite? Umwana, amakuru? Wabaye iki se? Warushye? Bari bagutumye guhaha mu rugo? Sha, ntabwo byumvikana, uzi ko bitumvikana? Ese ibi ni ibiti afite ahubwo? Ako mbona se gasa nabi ahubwo. Nubwo bagutumye guhaha? Neza sinzi. Ko wajya ukanywa ibiryo. Ndabizi se, ndi kumva ngo tumugabanyeho ngo swing, ibiki n'ibiki, sinzi ibyo ari Ese kuva kuvuga. nari Keza? Umwana. Keza. Uramuzi se? Iyi ndamuzi. Uramuzi uyu mwana? Igo. Uyu uramuzi, uyu mwana? Uyu mwana ni uwa hehe? Mama we turaturanye hariya ruguru muri ziriya nzu zo kwa Manuel, niho dutuye. Baba mu muryango w'epfo, njye nkaba mu muryango wa Muri kiriya ruguru. gipangu cyo haruguru? Yego. Iriya ruguru muri twa tuzu tw'inyuma? Yego. Keza, reba ukuntu usa. Mwese ko asa Mana nabi. Nyagasani! None se Mama we mubaze. yaramubuze. Umwana yabuze mama we? Mama yabuze umwana, umwana yaratorotse nyine tutabizi, aragenda. None se mama umwana ajya kurinda aho afata ibiyobyabwenge nk'ibi ngibi, akarinda aho ata umwana nk'uyu Njye nguyu? Mama yarantaye na tata. Mama Na yaragutaye? daddy. Yagutaye gute se she umwana? Ke Mubaza ibintu byinshi, ntabwo ahari. Yo. Wowe tubwire nimba muturanye kandi uzi Yewe. n'amakuru ye, tubwire. Bino sawa. Nyina ni muzima? Mama we ameze nk'uwarwaye turuma nyine, nimba Ahubwo se arara mu umva. gasozi akamusiga mu Umva. nzu wenyine. Afite abandi Tutavuze bavukana ibintu se? byinshi, ibi ni ibiki mbona afite mu mwenda? Dore reka turebe umwana, reka Chéri, turebe. reka turebe. Umwana. Turebe tugufashe. Umwana, Turagufasha, reka humura. umwana, reka turebe, reka turebe umwana. Keka turebe ibyo bintu ufite. God. Ese uyu mwana noneho nde? Keka turebe ibyo bintu. Uyu mwana ariko ubundi. Sigaho. Mana, Yesu Nyagasani Mana we. we, reba Ken, ibi bintu usigaye unywa. Anywa na bya Akana kameze biyobyabwenge. gutya. Oya shabe Kandi ibyo shabe nibyo shabe. ibyo nibyo byitwa Ngo kore. babyita ngo kore, sinzi ngo Yesu we. mineri, ibintu Sheri. nk'ibyo ngo za swingi. Oya, ntabwo mbiguha. Tuza, tuza tugufashe. Bantu tuze, umva. Tuza tugufashe, natwe turi Tuza ahubwo ababyeyi. ubu ngubu Sibyo? byaba byarangiye, ni ukubanza Sibyo. tukakwigaho. Natwe turi ababyeyi, reka tugufashe, sibyo? Oya shabe umwana. Sibyo? Ken, Umwana None se? hafi. Reka ngusabe ikintu rero, kuko ngewe biba bindenze kandi nta n'ikintu nabikora aka kanya, sibyo? Yego. Reka uyu mwana umufate ugende umushyire mu rugo iwawe, sibyo? Yego. Hanyuma ngewe ikintu ngiye gukora, ndagenda ningera mu rugo ndabwira umugabo wanjye hari umwana wabonetse nyine muri ubu buryo, Bavisha uko umwana. nabibona, sibyo? Umwana Hanyuma ntabwo twongera mubwire kubivuga. ejo mu gitondo arabyuka aza akurikirane kino kibazo, kuko ni ikibazo gikomeye, kuko kubona umwana yirera kandi afite ababyeyi, yego biragaragara ko ababyeyi bafite ikibazo, ariko yagikurikirana uyu mwana akagira aderesi. Muzaza se mama we muzahamusanga? Hari n'igihe amara icyumweru adataha. Ntacyo, wowe uyu mwana uramufata, sibyo? Umutware mu rugo, hanyuma ugende umukarabye, unamumesera akagenda. Hanyuma ejo mudugudu, umugabo wanjye urabizi ko ari umuyobozi w'umudugudu. Yego, ndabizi. Ndagenda mubwire, hanyuma ejo arazinduka mu gitondo azakurikirana kino kibazo, sibyo? Yego. Wowe wihangane. Mbaza icyo umwana Sibyo. yankoreye. Si umwana, humura. Umujyane iwawe sibyo? mu rugo nyine, sibyo? Shahu umwana. Ariko gusa urabizi ikibazo kiba gihari. Ni ababyeyi, ni ukuvuga ngo ikibazo kiri ku babyeyi. Yego nyine, nicyo kibazo gihari, kuko nta kirengera afite. Ribaze we, disi, reba uyu mwana. Arirera nyine. Disi. Nta kirera afite, niyo mpamvu ngiye kugenda nkabikurikirana, sibyo? Si ababyeyi b'iki Rero gihe wowe ntabwo umugumane, bagikurikirana abana ejo mu gitondo babo. Umuyobozi arakugeraho. Namwe mugerageze mubanguke mukurikirane ikibazo cy'uyu mwana. Turabikurikirana rwose, wigira ikibazo. Umwana Kandi reka wihangane. reka Sibyo? nambuke. Sawa rero, ubwo ngubwo ejo mu gitondo turakugeraho. Ntabwo nabigusubiza ibi bintu, cyakoze umenye yuko ntabwo ubusuye nk'ibi ni ibiki. Umwana uracyari umwana muto, ugomba kugira ubumenyi n'uburere bwiza. Keza, Keza, haguruka tugende mu rugo nkumara gushaka. Ke, ngwino, ngwino tujye mu rugo. Keza, waje tukagenda mu rugo? Mbese nishoboreye utaramena umutwe. What is? So? Biteze amakuru y'iminsi, eh? Se naraguhamagaye turaburana. Ariko nari maze iminsi naragiye Dubayi. Namaze iminsi Dubayi, nagarutse mu cyumweru gishize. Uracyabahandi se? Bahora n'iki gusa? Ndagukumbuye, tubonane gute se? Hari ubwo se bibujijwe kunsurara? Nta kibazo, none nze kuza se? Aho nari ngenda nahareka, yes, nanareka ku bwawe rwose, nkaza tukabonana. Ntabwo bibujijwe. Karibu kabisa, karibu be, nta kibazo rwose. Uranywa gake se? Hariya hari akawayini navanye Dubayi kandi kakunogera, nta kibazo, uze tuze. Okay, thank you, love you too. Ndamuhera he noneho nanjye nzi kwihenura, narangiza bugacya nanahamagara akaba yaranandakaje. Si iyo niyo yayo, yarandakaje cyane, gusa nta cyaha kitababarirwa. Nanjye urebye sindi museke we, nako sindi museke ugoroye da, Ikinyarwanda nacyo. Yes, come in. Yes, come in. Hi. Hi. It's okay? Yes. Yes, I'm okay. Meze neza. Makorusi. Nziza. Kuri n'ibikapu se? Yavuye mu mujyi. Okay. Bite se? Ça va. Ya. None se? It's okay. Umeze neza? Yes, I'm okay. Naraguhamagaye telefone yawe se nimwe waramaye se nakuvugishagaho kera. Ntago wari kumfatisha, nari ndi Dubai. Kandi hariya twari dufite akazi kenshi, nagombaga gukurikirana amakontena yanjye. Nagomba Birumvikana. guhura n'abandi ba boss lady bavuye muri Katari. Ntabwo rero nari kuboneka, nari mfite akazi kenshi cyane, nari busy. Niyo mpamvu mutabashije kuba mwatwitaba. Yeah. Amakuru yawe? Ya, ndaho nyine tu, biraho. Meze neza? Ya, gake gake nyine. Ça va? Shawa nahinduye lunettes. Ndabona warabaye mushya. Kweli? Kabisa kabisa. Ah, okay. Thank you. Ibintu byose byarahindutse. Wanahinduye telefone wa? Sivuye Dubai se ngomba kuzana iki? Indi yanjye nimba yaragenze ute? Okay. Yeah, indi nari mfite nayo yamukoze. None se? Ngaho mbwira rero. Iminsi myinshi. Nagize irungu utakumva. Ka kasadunda kawe se kagiye? Rekana nako. Buriya nanjye nta mwanya nagahaye. Akada? Nabaye muri kirere cyo kwibuka uburyo twari tumeze. Icyo nicyo kirere nari ndimo. Undi se na kariya kantu mwari mutunzwe n'iki kwiga? Warananutse kabisa, warananutse vraiment. Arega buriya niyo mpamvu habayeho ko nguha umwanya munini kurusha kariya. Wamumpaye koko nabibonye. Cyane sinongeye kuvugana nawe rwose, ntikazongere no kuba wanagatekereza. Ukuri ahubwo se wowe? Nawe ndabibona. Uragenda urakura uraheba. Bari muri business man. Ndabona warahindutse. Nagombaga gukurikira amakontina yanjye. Mfite n'inama n'aba boss lady bo muri Katari. None se shawa wakagerageza basi ukanibuka kwezi. Mwibuke kiza. Uragenda ariko mana yanjye uragiye urahinduka. Dubai icyumweru kimwe gusa bamaze kuguhindura. Yes. Akorera kuno aba ari sawa sawa rwose, nka karimbo baririmba ngo ngibaze iyo nzobe yawe sohokanye kara cyanjye byaba ari byiza. Reka nawe wari wasaga neza. Rwose. Kuko ndaba muri iyi minsi bagusize niba ari bya movit hari ibivuta umukozi wanjye ajya yisiga. Ubu ni uko ukuntu ndabona aribwo bagusigaga. Oya rwose. Ntacyo. Waje se. Ejo nzajya muri la découverte nzakugura amavuta meza. Se wumva rwose ubundi twongere dusubire twimerere neza. Akaninize ku mutima wawe wakeye nta rundi rubanza Ikibazo se umbaraho. ko yari wowe unzanira ubusadunda nka buriya. Niba wabutaye it's okay. Ako buriya kankubwira sibyo? Hari ikintu kimwe ashaka kukubwira. Ntuzongera kubona ibintu warebye byarangiye kiriya gihe. Nibyo? Sure. Mba nkurahiye nitwa James. Se ubundi uranywa iki? Hari akawayini nazanye nakuye Dubai. Kari kari hariya mu firigo. Nijoro naraye namenaguritse umutwe. Ndi kunywa amazi, niyo mpamvu nyine naje nitwaje amazi. Ntacyo ndanywa kuri ariya amazi. Okay. Maze winywera nyine. Njye sinjyanywe ibyo bizi. Oya amazi burya nayo ni meza cyane. Sawa amazi ukabaho. Ahubwo se ntuba wavunitse igihe uba wegamye. Wagira ngo se nkore iki? Siko kiri wa wundi wa. Njye nkora siporo, iyo ndi Dubai nkunda kujya mu ma gym tonique. Basongera umuhobere. Ibi nabyo n'abantu baguhamagara. Barekerekana nawe. Nyiramukiriza. Ayi. James. Ariko niki cyakunjyanye kure? Ni iki koko? I don't know. Ni ko wakurikiye ibidashyitse. Oya. Wanava kuri. Oya ntibizongera rwose. Wanava kuri breba akajya ku mushogoro kwera. Buriya kankubwire. Buriya narimbayeho numva meze nk'umuntu uri muri firigo. Okay, ibyo byarangiye basi. None se. Cyane sawa ameze neza nyine. Umeze gute? Nta kibazo usibye ko nyine narakubuze. Narakukumbuye. Matuza yarashize. Narashize niyo mpamvu ubona nsigaye ngenda nambara imipira. Amatuza yarashize. Ikintu sinzongera kukikubona na Jamani. Iki. Ako iki kintu sinakibonanye ka gakobwa. Oya. Usigaye wambara na twa dukobwa. Ako nawe nukansuzugure ngo ukabye. Uyu nguyu naguze ejo bundi muri shike ni mushya. Naciye mu mujyi. Cyane nuko narakanyuza mu mazi nkavugute neza. N'ubuparufe bw'ababa. Ako nawe kiriya gikorwa cyakugiye mu mutwe. Kiriya cyane. Nzakora iki kugira kiriya gikorwa kikuve mu mutwe koko? Nawe urabyumva nyine. Akuve mu mutwe rwose simba numva noneho simba numva nshaka kumva n'umuntu amuvuga. Ahubwo se reka nshaka gusaba. Wareka nkazasubira ahandi hanjye, urabizi imfunguzo barazisubiranye sibyo? Naho nari mfite narindi. Iriya nzu rero iriya nzu nayo bari bakeneye ibintu byo kuyisana. Nashyizemo abantu b'abaturage bari bavuye mu cyaro, ahubwo naguze inzu. Naguze inzu muri Vision City. Niho usigaye? Ya, naguze inzu. None se wazanjyanye Yesu kwitambagaya nkariya ko nimeze ahantu ngo tuhave tugende twibere iyo, urumva ariko ari ahantu no hadukwiriye. I think next week. Yes. James, ubundi nari nzi ko gukira kwanjye kuri wowe, niyo mpamvu buriya nahoraga mvuga ati Imana izakungarurira. Niyo mpamvu rero utari ukwiye kuva kuri Bureba ngo usubire ku mushogoro. Cyane, buriya niyo mpamvu tugende twibere hariya aho tutazongera kubona. Ahubwo mpa telefone mpamagare, hari umugabo kuri douane twavuganye ngo ari buze kumbwira hari imodoka nazo nazanye. Cyangwa niwe uri kugora ko mbona? Oh yes, niwe. Hi, how are you? Yes, okay. Izo modoka zaje se? Ni zingahe? Kandi ari 6. Harimo Range Rover 2. Yes. Hari na Brabus ya Noire. Niyo umuntu ukomeye cyane. Niyo umuntu w'ingenzi ugomba kuyitaho ukayirara uyidodonye, karara ibibazo byabo bikemutse. Okay, ndizera ko wowe uri bubikore. Reka ndaguhamagara, ndasubira nguhamagare. Ibintu byose. Brabus ni imodoka ihenze cyane. Niwitwara neza. Uri cyiza. Niko Sheri, ajya umwenyura mu kagaseko. Ako gaseko nyangakumbura cyane. Kagaseko akumva mubwire. Ndifuza ko kuko wavuze tuzimuka mu cyumweru gitaha, sibyo? Ntabwo ndi butahe. Ari nayo ngukumbuye. Oya, nzimuka. Urabona umuntu ugeze ku rwego rwo gutumiza Range Rover na Brabus, naba nkiba mu nzu imeze gutya. Reba ukuntu rwa rutinganyi rwayishe ntahari. Ngo niyo ngo haraguye imvura nyinshi, sinzi ubwo rwarimo rwohuha muri bya bihungu bigenzi bye. Rero kubera ko hari abashyitsi bazaza, hari abadamu bazava muri Hollande, hari n'abazava muri Thailand, hari n'abazava muri Canada, kandi babiri bazarara iwanjye. Ubwo rero nta kuntu nashyira abashyitsi kameme ahantu nk'aho. Ariko kameme urumva ugomba kubabwira ko oya, nzaba nimutse. Ahubwo wowe nzaba mpari nanjye, nose uzampeza. No, uzaba uretse kuza. Uzaba uretse kuza. Sinzi umuntu uri gukomanga ariko wasanga cya gikozi cyawe yari yaragiye iwawe. Injira sha, injira kado. Wasanga ari rwa rukozi rwawe ruba ishyamba ryanjye ni mu. Hari icyo wakoze ngo nawe kugira icyo nkora. Cyo mu bwonko telefone yeke. Okay. Okay. Wibuke no kudomeka nyabo niko numvishe babyiye. Komeka. Aha, twagiye. Mutarabona iyo Brabus. Bo, samuru ba romantique ugabanyije utuntu tundi tuntu. Twagiye. Wewe wisobanura ibintu birebire. Okay, ongera wega amahanga rero iwawe. Kwa teresi kakara nubizi. Okay? Okay. Ko babanza ukore pratique. Gutya birata bikunda. Ntacyo fata mufate bimeze gutya. None se ubwo urahita usa nkaho uza gutya, urahita usa. Njyewe ndabizi nyine icyo nkora agenda bizi. Urumva? Yewe ibyo nkora agenda bizi. We wimutoza ibyo akora, we kora ibyawe. We kora ibyawe. We kora ibyawe. Uramwiye ari ukorohereze. Ari we wagaragara ko wakoze byiza kumurusha. We ntumwite ibyo akora, we kora ibyawe. We kora ibyawe. Okay. Nushaka kugira ngo bitakuvuna. Ariko nawe wiyumvemo Urumva? umudu vuba vuba. Oya, njye siko ndi kuri telefone, njye ndi kuri telefone, ndakururwa n'ibyo wari bukore none. Mood. Muri mood hasi kabisa. Action.